Ari umuntu w'umugabo wakarya aranakariye n'ubu. Wowe se n'inzara afite ako ni kamaza rwose. Noneho rero mwe gihe hano nshaka ibyo zihisha ngeso. Ndakaguhaye akawunga ntabwo nakaguhaye. Akawunga ntabwo kashize ejo bundi wajyaga. Ungaburiye kangahe ko nakuzanira ibiryo nariye? Ariko byumva rwose. Nakubwiye ngo jyayo masafuriya, jyayo masafuriya. Papa. Bite muhungu wanjye? Genze bite kuguru? Wabyihoreye, wabyihoreye mama. Ushaka kumvugisha, mvugisha iki? Nyine arabaza akabora nyine. Akahe kaboro? Shana nyine n'abanyakara laptop. Ngombwa ko twajyana tu. Ndumva byaba byiza ubaye uhari tu. Ntabwo mpari, sinanajyana nawe kuko dataga kuba yumvishe ngo njye nagiye kwiba byamanika. Intese yakumanika biturutse mu zihe nzira ko nawe kwereka kugira ngo agire icyo ageraho nuko hari icyo yagezeho nawe. Njye ntabwo nshaka kumukurikiza habe na gato, njye nshaka gukurikira inzira y'Imana. Mwagiye munasenga ariko. Ntabwo ibyo ngibyo ariyo mirongo yo kugenderaho, ahubwo icya mbere ni ukugira ubutunzi Imana. Nze hajya ugira ngo ubwo ngubwo buba ari ubutunzi. Oya, okay, ibyo reka tube tubyihoreye basi. Tube tubyihoreye, ahubwo we mbwira niba waboneka cyangwa utaboneka. Ntabwo naboneka kuko data yambamba na mama we wenyine yamanika. Okay, ngaho reka mbe nkubutse basi. Utankora ariko. Mumbabarire mube mwitonze nze mwitabe banze numve abantu bagiye gukomanga. Abantu banyandikiye ari benshi kuri WhatsApp, ndabigira n'Imana we. Na Dorokasi namubuze ngo ajye mu gikari guteka se naza aranyica. Aha kanze mve kuri WhatsApp njye guteka atari yazunga yiyirukanire mu rugo rwe da. Yego papa. Igihe mba nakumangiye ntabwo mwumva. Nari nicaye mu ntebe, ntabwo nari ndi kumva. Ubu se wari wicaye, ibintu wari uhugiyeho ni ibiki ku buryo nkomanga inshuro imwe bikarenga inshuro eshatu mutanyuma? Ntabyo. Ese nyokare? Nicaye muri salo. Amatwi yanjye ntabwo yumva, nzashyiremo ibiti nk'urubuto. Arumva. Ese nyokare he? Yicaye hariya muri salo. Ari kugira ate se? Ari muri telefone. Fata iyi bag ujye kubika. Turayimpa ntariye. Nta soni, ntabwo wariye? Habuze iki? Mama ntabwo yigeze anteke. Ntabwo mpaha? Aha ariko nyine mama yirirwanye n'abagabo mu nzu. Ngo uvuze ngo wajya ngo ba? Abagabo. Ngo abagabo? Abagabo. Nsigaye ngenda mu urugo rwanjye rukinjirirwa n'abagabo. Yambwiye ngo ni ba nyirarume. Ubwo arambwira uwo nyirarume uwo ari we. Arambwira abo bagabo baribo. Buretse nze ndeba. Ibi bibaga n'inzara yanyice, ariko ntacyo, araje abonane na mama wenda ubwo papa ahageze wenda barangaburira. Mwiriwe. Mwiriwe chéri. Chéri, chéri biki se? Chéri, chéri biki? Banza nsobanure ibintu byiri wangaha. Chéri, Mu rugo rwanjye nta rusore. Chéri, njye mbere yo kugusobanurira nshaka kubanza. Nsobanurire iki? Mbwira abagabo biriwe muri uru rugo. Banza usuhuze chéri, njye ntabwo nakubwira amagambo umwana Gusuhuje wawe yavuze, umva, nta kintu rwose utari wansuhuza. Imico nk'iyo ngiyo sinyikishaka. Njye unsuhuza. Indaya nkawe usigaye Njye ntabwo warigeze ndi indaya. indaya, ntabwo ndi indaya, ni abashyitsi Ibintu bari ntibyumvikana. badusuye, ni Ibintu abashyitsi bari ntibyumvikana. badusuye bo mu Akarakara. muryango, ni abashyitsi Bahehe badusuye bo mu banzira mu rugo muryango. batanteguje? Chéri rega nawe, none se ko baje kudusura badutunguye nawe ukaba utari uhari, nababwiye ngo Ibyo reka bategereze ngo tubiveho. wenda kuza. Uriya mwana noneho tuhambira ibyawe ugenda. Nkubure hano. Sinkugiye gushaka mu maso yanjye. Ariko sheri ndanagenda nta kibazo sawa bye. Ngaho muzagumane wewe n'umwana wawe n'ubundi mwana. Jewe ndakuba tumuka ugende. Vewe mu rugo ugende. Ihute. Nshaka kumenya abantu banyiririwe muri uru rugo. Abo bagabo nsigaye mara kugenda bakanyirira mu rugo. Abo bagabo ni nyabuki. Reka ngiye sheri abantu bari batse nabo mu miryango. Dorokasi umwana wanjye akunteranyijeho sheri mba namugaburiye ntacyo mba nakoze ubugira ngo mbigire. Yambwiye ngo ntiyigeze ajya ngo none ngo wamugaburiye. Sheri nuko yabanye nirirwanye nabo bene wacu turi kuganira. Reka kuba ibi bintu ndabirambiwe. Bibaye inshuro ya gatatu mugore. Reka nkubwire rero. Dorose bibaye nona umva uyu munsi ntururaramo. Ako se sheri ko twavanze imitungo. Jewe nakuba nk'uko ndabivuze ntabwo ururaramo. Ntabwo waruraramo. Usura kwa mama waranzanye ko kuragira ngo bigenze. Jewe bibaye inshuro ya gatatu. Niba umaze kwigira indaya utumuka umvire mu rugo. Sheri umwana arabigera aho mbahahira. Dorokasi mwumvishije amabwiriza Dorokasi uranyirukanye ndagiye. Ubu se uranyirukana Dorokasi uzaza gutekera nk'uko aba yabikubwiye. Ibyo ni akazi ke tumuka umvire mu rugo. Sinye ukeneye mu rugo rwawe. Umva sheri n'ubundi we na Dorokasi umwana wawe mwangambaniye mushaka kunyirukana. Reka nigendere rwose utiriwe unankubita. Fata imyenda yawe ugende. Sinye ukeneye mu rugo rwawe. Nona bararimo wasohoka. Ngende utagicira muri iyi nzu ndabona byakaze gumana n'umwana wawe Dorokasi awida. Genda sinye ukeneye. Sinye ukeneye mu rugo rwanjye. Genda sinongera kukubona aha ngaha. Cyane nyine nari nkushimiyeho gatoya. Njye amazina yanjye nitwa Nzayikorera Samuel Mboga. Nkaba nakubonye nyine numva ndakwishimiye mu mutima wanjye. Ntese urumva nawe wankunda cyangwa byaragira aho ngaho? Iyo nanjye nitwa Mahoro Angelique. Nanjye nitwa mvuge Ishimwe Berize. By'urukundo tuzaba tubiganira. None se njyewe iyo mpari numva nkunezerewe cyane. Ubushize nakubonye ko atakatari uruhande rwanjye numva umutima wanjye wawugusha neza. Ntiwanyemera se tukikorera umubano hariya ko nanjye nkeneye umugore nashyira mu rugo? Ntabwo twari twamenyana cyane. Uvuze ko wambonye nkatakata ngiye n'ubwa mbere nkubonye urumva biransaba nanjye kubanza nkakumenya kugira ngo igitekerezo ngejejeho nanjye mbe nakikugezaho. None se ubu nizere ko byakemuka ejo bundi nkakugera mu rugo? Nta kibazo. Okay, noneho rero kubera ko urabona twari duhuriye ku mugezi reka nizere. None se nta gatelefone waba ufite ku buryo ndaho? Ubu telefone yo ntayo mfite ariko nyine twahana umunsi n'isaha tukazongera tugahurira kuri uno mugezi. None se reka mba n'umubasi njyewe nabonye isura yawe by'Amerika nanjye byagenda neza. None se mu rugo urabohotse ku buryo kuwa gatatu twabonana tuka kuwa gatatu mu rugo nari ukuntu mbakwepa nkaza hano tukongera tugahura n'ubundi nk'aya masaha. Okay, sawa. Noneho rero ubwo nyura icyizere cye. Icyizere cy'uko kuwa gatatu tuzahura tukongera tukabivuga. Sawa, ubwo naho ubutaha rero reka twikorere ubwo tuzahura ikindi gihe. Ndagigenda rero ibintu kugenda gutyo. Si umuntu duhuye bwa mbere agahita ambwira ibintu byo kubana ntabwo ari seriye. Ryarira ko mbona bwije kandi se ikiranguzo ndabona narakigaruza mana yanjye. Ndaje kambe nshyize hano wenda wasanga haragaruka abandi mu kanya. Amafaranga yarabuze maze icyumweru nsigaye nirirwa ndeba nk'ihuma neza neza. Mana yarabuze twe twarakubise. Egerayo hari icyo mbonye. Iki giceri wabo iki giceri si icyanjye se? Oya kandi tugitoraguye twese. Oya nawe ninjye wakibonye mbere. Oya ariko nyine turaza kukigabana. Tukigabana ute? Oya reka turakigabana. Reka gera yahubwe gera nta kintu twavugana. Nta kintu tuvugana, nta kintu tuvugana. Amafaranga agenda yitoreye ahubwo ngushaka ko tuyagabana gute? Oya ariko inzu urimo n'ibiki? Ibyo bije gute? Ushaka kubikira intambara. Ushaka kubikira intambara. Oya rero sibyo se ariko banza ufate pizo sibyo se. Iri jana. Kugira ngo turigabane reka turigure indazi. Ahubwo ako kantu man. Reka tugende hari. Gahise. Irindazi ni ijana. Irindazi ni ijana. Ko dufite ijana se muraduha amandazi angahe mutugabanyirije nyine? Turabaha irindazi rimwe. Tubahe kiriya. Muduhe rwose ni muto. Vuba vuba inzara imeze nabi imeze. Tubahe reka tubahe. Mani pfa kugura twirire mani inzara imeze nabi. Akira. Mwakira bakiriya murakoze. Komera gakuba. Muraho neza. Yego. Umeze neza. Amakuru y'iminsi biragenda. None se mu rugo bimeze gute? Umugore yarananiye none. Yakunaniye se mu buhe buryo? Yarananiye rwose. Ngaho mbwira rero. Ariko se abagore b'iki gihe, ingo z'iki gihe rwose, gushaka umugore w'iki gihe birutwa no kumureka. None se ni iki cyakubangamiye mu rugo rwawe? Uguze noneho mfite umugore yaramaze igihe noneho yaratujemo. Ubushije naramufashe yaragize nda noneho. Wasaga ari wowe kibazo. Ariko reka nkubwire. Rero mushe. Buriya nureba. Uriya mugore n'ubundi mu minsi yashije ubwo mufata. Umwana yari yarambwiye yuko azana abagabo mu rugo. Uri kumva we rero imbuzi ya mbere warayibonye uterera agati mu ryinyo ntiwabyitaho. Reka nkubwire. Byarabaye. Nyine ngira ngo ni bya bindi by'ino nza ngira ngo zisubiraho. Ugira ngo ni bya bindi by'abana nyine. Ngira ngo wenda zisubiraho. Noneho ubwo ngubwo uzi nasanze yazanye inzoga. Iyo wasangiye n'abagabo mu rugo. Wa mugabo mushi byihorera. Reka natawe umutwe ubu ngubu nta nubwo nahise mwirukana. Yamfiriye mu rugo. Reka njye rero ibyo ngibyo byo kuzana uwo mugore niyo mpamvu mbivuyemo. Reka nkubwire. Kuzana umugore no kumutomuzana. Ikiza ni ko wamureka. Uzanamwihorera. None ahubwo niyo namugiriye iyo ngiyo rero. Umva reka nkubwire. Ubu ngubu nk'umwana ubu ngubu nsigaye ngera mu rugo nkitekera umwana asigaye yandagaye ariko cyangwa byemera. Gusa nza n'undi mugore nzane nyina. Umugore w'isezerano gakuba waba ukoze amabara ubwo ya mitungo ya nzu yawe yabigiye ariko reka nkubwire gakuba inama nakugira. Abagabo bari urabizi ko hari akantu bavuze babagabo. Reka nkugire inama rero. Urabona yuko iyo umugore agiye iwabo kongera kumukurayo byakugora gakuba. Ese ubu byansaba iki? Icyo biragusaba rero. Genda wowe utuze ahari wenze nawe ari kwitekereza ari kwibaza impamvu yamuvanye mu rugo rwe sibyo rwose. Ubwo ngubwo rero ikintu ugomba gukora ntabwo ugomba kumujya kumureba kwa sobukwe. Ugomba kuguma mu rugo we azaza hari ubwo azizana. Ukuntu namugenjeje ko atakwizana ujye namwirukanye menya atakwizana wa mugabo. Buriya ariko rero reka nkubwire. Nanone umugabo ashobora kwisubira. Dore sera naramugwaje. Umva. None se ko nabonaga ari umugore w'umutima. Umurebere inyuma ariko ntabwo imbere mubaza mwabagabo. Niyo mpamvu nkubwiye ngo nushaka kuzana umugore uzabyihorera rwose. Reka nkubwire gakuba rero sibyo. Genda mu rugo iwawe utuze. Nawe ahari ntatuje. Ahari nawe ntatuje. Gusa uzambwire ejo wenza uzambwira. Ejo se nka saa 8 uzaba uri mu rugo? Nje nzaba ndi mu rugo. Okay, none ejo saa 8. Ariko rero menye nzaba mfitemo n'agafanta. Shobora ukoze tukica n'icyaka. Ni inyota nari mfite. Ariko nkumbuye no kuba nanagera iwawe. Nimba nkumbuye no kuba nagera iwawe. Okay, none ejo saa 8 tuzabonane. Ejo saa 8. Ariko ngiye kugenda. Ngende ndebe ko umwana ariko nsiga umwana. Usanga umwana yandagaye, ngiye kureba ko bwije, urabona yuko nsigaye ku kazi. Izo nizo ngaruka, usanga umwana wanjye yandagaye, urabona nyine ibintu biba bimeze nabi. Ubu nanjye mba ndi kwihuta kugira ngo ndebe ko najyana nkarabira umwana, nkareba yuko nanateka tukarya. Niba ubwo ngibyo umugore yakoraga, ibyo umugore yakoraga nawe ugomba. None nijoro rero natekereje kuza gushaka umukozi, nawe navuga ati nzanye umukozi. Reka ituza wibyihutisha ahubwo ubuzi buri hano ureba. Ngende nicare mu rugo bitekerezeho neza, ndararamuhamagaye numva igitekerezo afite. Numva rero aho abagabo bahurira ngaha rero mwe mugiye na ejo saa 8 gakuba ngaha, reka dutezereho. Ijoro ryiza rwose, sawa murare neza, sawa sawa, na ejo na saa 8. Muraho. Yesu nashimwe. Yesu nahimbaze. Buriya rero nari ngukumbuyeho n'ubundi, ubu nshimye Imana kubera ko nagiye kukubona. Wa munsi wari wageze wo kongera kubona. Nibyo rwose. None se mu buzima busanzwe byari bimeze bite? Waba warongeye gusubira muri rwa rukundo, muri bya byo nakubwiye, cyangwa nizere ko birangiye nyine? Nabisubiyemo. Naje gusanga ibyo wari wansabye twabikora nta kibazo, tukajya mu rukundo, nanjye nabonye nakwishimira. None wabonye ko nanjye navamo umugabo mwiza se wabukubereye, cyangwa ubwo ngubwo njyana ikihe? Nabonye wavamo umugabo mwiza umbereye, narakwishimiye nyine, ndumva umutima wanjye warakwakiriye. Cyakora uranejeje nanjye mu mutima wanjye. Ubu iyo nkiba mfite ikintu nakaguhaye kikwereka ko tuzakundana ibihe byose nakakiguhaye, ariko kubera ko unyemerera urukundo mbere na mbere, icyo ni ikintu ngushimiye kandi Imana izajya iguha umugisha. None se mwaba mufite ababyeyi bombi? Ababyeyi bombi ndabafite, barahari. Baba bakwemerera ko watarasa hirya no hino se, yenda ukava nko mu rugo ukajya gusura n'abantu? Kereka nabanje kuvugana nabo nkababwira nyine ko hari aho ndi bujye, nkabanza kubasaba uburenganzira nyine, nibwo bampa uruhushya nkabona kugenda. None se ku buryo ngiye ngushaka nko kuri telefone ntabwo byabangama mu rugo, bumva uri kuvugira kuri telefone bakakubaza abo bahungu muri kuvugana abo ari bo? Amasaha ya kumanywa nta kibazo, ariko nyine amasaha ya nijoro ntabwo ari byiza ku babyeyi, ntabwo bigaragara neza. None se wowe mu mibereho yawe ukimara kumbona cyagiye bwa mbere ukagusaba urukundo, unyemerera ko dukundana none aha ngaha nishimye, ukaba ushimishije umutima wanjye, ni ikihe cyiza waba untekerezaho kugira ngo nanjye ngende mu rugo nkigerageze ku buryo kirajya kigushimisha mu buzima bwawe? Ikizakinshimisha mu buzima, kuko wari ubivuze, ku manywa wajya umvugisha nta kibazo, tukajya duhana isaha tukongera guhura, kubona nyine numva binshimishije binanyuze umutima. None se mu rukundo rwanjye nawe ubu ngiye gutangira nkwitashari kuko namaze kukwimika mu mutima wawe, kandi rwose wanshimishije. Mu rukundo urumva ari iki kinajya ngukorera kugira ngo uzajye ubaho wishimye? Ikintu numva wajya unkorera uko mu mwanya wawe. Ukumva bari kuguhamagara kuri telefone, ariko waba ufite abasore benshi mukundana. Ndabona ari mu rugo bari bampamagaye, bashobora kuba bari bashaka kumbaza uko byari bimeze. Mwaba mubaretse kuvugana kuko mu kanya byari byibuze kuba nakurekura, ariko reka turebe ari ba ndabona agiye. Baragiye, ariko nyine nabo mu rugo bari bamvugishije. Ariko ubwo se ntibari kukubaza nimba watinze? Buriya nibyo bari kumbwira, kuko nyine amasaha yo gutaha bageze, dore babwije. Ndi kumva twakigumanira nkakomeza nkwishyirira mu kazi kose. Erega uri umukobwa umirika rwose, ubu uranejeje cyane. Nanjye byanejeje, ariko ndabona mu rugo bari kunshaka cyane, byareka tukazongera tugahura, hanyuma nyine tugakomereza aho twari tugeze nta kibazo. Sawa, urakoze, bayi. Ubwo ntegereze tuzongera guhura. Imana ikurinde. Sawa. Nagukubita. Mujye mureka kuzajya mujya muri kamera. Sishana kuba bwemete mwaje mwumva. Ntabwo muzi ko ntabyo cyane. Mushyiremo pose wa we mugende. Nawe hanjye hawe ni gipesi. Byore twebwe nzara tweshe dore twarahombanye wagira ngo Njyewe reka nkubwire n'inkono nta nawe zarumye zirahari twese twebwe zirahari. Gusa utaza kubera ko nta iminsi wumva nimo nanjye kabisa. We byagendaga ariko shaho mfite ikibazo cy'inzara mwana. Mfite ikibazo cy'inzara. Byagenze bite se shaho? Urabivuga urabizi. Yampaye ubu njyewe wampa n'igiceri cy'ijana. Reka nkubwire uri kumva iri rindazi kurigabana birakora gute? Kandi ahubwo ni njyewe uraribyo jyenyine. Ntabwo wari jyenyine kandi icyo twagitoraguranye twe. Reka ahubwo ni njyewe ugomba kurirya. Ntabwo wari jye wenyine ariko. Ibyo kumbwira ngo turarigabana kandi ari njyewe watoye amafaranga nta kintu wazi ubwira. Oya tugomba kurigabana rwose. Ahubwo umva. Bimeze bite? Bimeze yaturutse he? Aya ngende umure. Ariko buriya reka nkubwize kuri sibyo nimurugero ndi kubona mushwanashwana mu nzira reka mwasakuje irindazi abantu b'abagabo byabananiye kurigabana. Byaturaniye neza neza. Wowe cyane nkwereke sibyo ndibagabanire neza kandi nta kibazo. Urabyemera sibyo se rwose ahubwo ako kantu neza akera sibyo ariko mbanze mbabwire nk'abantu b'abagabo ngiye kuribagabanira neza kandi buri wese yishimye. Tugabanye neza nta kibazo. Oya mutugabanye. Oya we bikore ibintu bice mu mucyo rwose nkanjye mboga ndabivuze. None se akandi ugashaka irindazi ry'ijana ku irindazi nyamara mutuje. None se wowe akangaka reka ku irindazi ry'ijana ko sinakarya ni neza rwose. Ariko se ugiye kuryimarira kurimara kandi ari twe twari none nisubiyeho wowe akanu ugashaka se ubwo se nkako nawe ari umuntu w'umugabo wakarya aranakariye n'ubu wowe se n'inzara afite ako nikamaza rwose. Noneho rero mwe hano mbere none ngiye kubagabanira neza bifurije kutumvikwa. Siwo ritanze ajya nubwo aririye wirengagije ko ari njye watoye amafaranga. Siwo uritanze reba n'inzara nari mfite none barariye. Oya ugomba kurigarura ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Siwo ritanze se ibyo ngibyo rero ni ibyapa. Siwo ritanze reka Wowe Yesu we bimeze bite? Cyari byiza ndabona ukeye kabisa. Ntabwo ari cyane nkawe. Aha njyewe se mbese kubuzeho nkawe se we waragiye urigurisha nararwaye ntiwaza no kunsura shawura umwana. Sha ntabwo twabimenye nyine akazi kabaye kenshi. Akazi se kawe wongera kandi ntubyuka witonorera inzara shawe. Reka njye ntabwo njya nonora inzara mfite akazi. Akazi k'iki se we? Ko muri salo. Wowe cyane nashinze salo. Ah, kuva ryari se wimbeshya? Kuva kera. Reka noneho dutambike rero twicare tubiganireho dore ko nanjye no kukureba. Igo se? Si watse tugakomeza no mu rugo. Oya, dore nanjye nyine amasaha agiye kunsiga, byaba byiza tuganiriye hariya kugira ngo ubone uko utaha nanjye nawe. Sawa ntari bigiye tugende tuganire. Uragenda nawe ukiburisha ukiba. Aha, se nta nubwo wari warabimbwiye. Twicarira aha ngaha ndabona ariho heza. Twicara aha ngaha. Se sha bimeze bite? Ni sawa. Se kubuzeho cyane. Ubuzeho nkawe se. Washibonye n'akazi ntiwabwese njye wasa. Urakeye. Ko ndeba se ukeye cyane. Usigaye urya ibiki muri iyi minsi cyane wa muhungu wa adi hepfo. Uhe. Wa undi bamwita ndamwibajya ahubwo byaba byiza umfashije ukamunyibutsa. Uhe se wa wundi se mboga se? Sha uriya mutipe se sha mbona batabirimo neza, ndamutereta ntabibona, ndabimwereka reka wagira ngo ntabwo ababera. None se kubera iki aba atabirimo kandi wowe umukunda? Sha ndabizi se ndabimwereka. Twari namubwiye basi dusohokane ndishyura ariko akanga kumva we. Ese we yarabyanze? Nyagasa buriya muhungu wagiye muri repetition reka sinakubwira mbese aba mu masengesho. Ni kagahungu njya ndagafite kagendana Bibiliya mu muhanda kaninganinga mu Bibiliya mu muhanda. Buriya se kariya kago kazagufasha iki? Nanjye mbabona katabirimo neza ahubwo ndabona agiye kwakatera sinzi uko katazi mbona katankunda ni kabinyereka sinzi. Reka nkugire inama. Uriya muhungu urabona yagufasha iki? Umuntu ugenda uringaninga mu muhanda n'akabibiriya nta kazi afite ntaki, urabona urazagufasha iki koko? Nawe ngo nakabibiri ahubwo nyine ni umurokore mwiza ntaribirye. Ni umurokore mwiza se uburokore n'umubana ubwo burokore uzaburya. Se nyine ngambwira sinese nkurikisha nkuriki. Dore inama ngiye kukugira. Urabona muri ino Kigali yose hari abasore beza kandi bafite amafaranga. Hari abasore beza kandi bafite amafaranga. Nk'abahese wembwira. Ubu se muri uyu mujyi wose uwo ngiye narababuze. Wazandangiye se basi nanjye ukama nka ka pase nkabona n'icyo giti peshanga nagikura. Uzi abasore beza bari muri Kigali bafite amafaranga bagenda mu mamodoka bafite akazi kabo keza. Sha nawe uri kunkabiriza ubwo se nabibwirwa n'iki? Reka nkwereke. Wabonye na telefone mfite? Yesu! Iyi telefone nziza gutya. Iyo telefone ninde wayikuguriye? Ni umusheri wanjye. Nese buriya yayikuguriye nta kintu wamuhaye? Njyewe yayimpaye ku buntu. Oya nako nyine urabona ntabwo yayima ku buntu ariko nanone ni ku buntu. Itaba ku buntu se urabona hari ikintu mbaye? Urabona hari ikintu mbaye? Wasigaye ukeye wagira ngo wisiga mukorwa kandi baraziciye. Nyine nawe. Aha, hako wagira agasiga kugura n'amavuta meza kuko ndabona ukeye. Sinzobira amavuta bwiza buratemba itoto. Amavuta gusa. Yesu we, uza amavuta yonyine. Wavuze ko telefone nziza gutya ikuzana kubwira ko kuzana kandi. Yayinguriye avuga ngo ni gift amaye nk'abantu bakundana. Eka. Bwira mba. Shase ndabutite se ubura watipe ngire bwira nta muntu wabakundana. Nyine urabona abatipe barahari ni benshi. Hari abandi basista dufite tugendana. Ufite nyine ko hari abandi batipe, reba hari nk'umutipe ukora ikano ufite indege aba ari Kanombe ashaka umusheri bakundana. Kandi nakujyana ariko sinakujyana gute kandi wumva ngo uri gukundana n'uwo muntu. Ngayibaze yumvise gukundana nawe. Uriya se nahita nanamureka ariko buriya ntese. Hezi fashe wamureka se bikagukundira. Kubera iki? Umuntu uri mu rukundo byagukundira. Ndi mu rukundo ariko ndi mu rukundo rutarurimo. Reka nkugire inama rero. Ibyo byo gukundana gukundanye n'umuhungu. Ibyo se ni ibiki? Ukundana n'umuhungu afite amafaranga. Cyambere ni amafaranga. None se ureba nk'iriya nzu y'iwanyu, ireba nk'ubu inzu y'iwanyu. Ufite amafaranga wayikoresha ukayigira neza. Sha wabiretse urabona itenda kutugwaho. Ubu se nk'uriya azagufasha iki? Fata pause. Reka nkubwire. Yego Yesu. Reka va mu bwana wa kintu. Va mu bwana nkubwire ahantu kuri note ubona amafaranga wigatse. Sha uvuze amafaranga. Iranzi iwacu irenda kutugwaho niba kamaje gusaza. Umva nkubwire jyure ku bwana ariko. Hari abasore benshi bafite amafaranga kandi baguha amafaranga. Ujya ureka ubuntu bw'ubwana uca hirya hino utuntu duhungu tudashinga tudafite 12 reka ntabwo nushaka. Ibaze. Ndako nanjye ndumva bwiza ari ubwaza umusoro niba ndi mwiza kuko sundakaze we. Reka nkubwire ngiye kugupasa umuhungu ndabizi azaguha amafaranga na muri Amerika muzajyayo ariko reka nkubwire ninongera kubona uri kuvugana kariya gahungu kadafite 12 kandi nimara kugupasa uwo muhungu ndabizi azakugura smartphone uzajya ushaka abatipe beza bafite amafaranga kandi uzajya ubona amafaranga yamukamanye ujye ushaka undi kuko ikintu kikugenza urukundo reka icya mbere ni amafaranga. Dore si shabya se nawe uri kubigenza. Ego Yesu njye ugira uzabiroza neza uzabibwira. Umva reka ubwana we bikore gutyo njye nzabikwereka. Okay sawa nyine. Umva sha dutahe ndabona bwije. Reka tugende. Sha wiskora ko burya ndi bwiza. Nawe urabibona ukuntu uri mwiza. Ubwo se wabwiza ukabiyoberwa nawe. Sha reka ngenda nyine nubikenera nyine uzambwira. Sawa nyine nzaguhamagara. Ubitekerezeho uzambwira. Sawa. Si uko ko kiriya mukobwa yabwiye ni ukuri we. Nshobora kuba ndi mwiza ariko nzabitekerezaho nkubwire. Ko se buriya yaba ari kuncuka ariko oya se yacuka se ari inshuti yanjye oya ntaribi nzamuhamagara ko byo kwa Kagahera nzareba umunsi nzaba Karuvera umunsi papa azaba adahari nzahita muhamagara mubwire tujyane njye kunyereka icyo gitipe we si ubu kizahita kiroha we sinzi kabe agiye buriya ndahegera mu rugo ndabona bunije sawa. Nta kintu babansigiye cyo guteka kuriya mugabo yarananiye mwana yanjye sinzi uko mbabigenza uyu muruho iyo nza kurimenya simba naraje. Mama karame mwana bimeze bite? Ni sawa. Uri kwitonganya se bimeze gute? None se ubu ngubu kuko aba yagiye nta n'ikintu yansigiye ubu ngubu ubona bimeze bite? None se nyine genda bizi ngiye ko nishakiye ibiryo ko nshonje se. Aha rero nawe ndabona uvuye kunywa naho utaniye naswo. Kubera iki? None se urabona udafite amacupa y'inzoga? None se icupa ry'inzoga bitwaye iki kuba umuntu arifite? Bitwaye iki se none warikuye hehe nta nzoga wayiguze? Rero ndimo ndishakira ibiryo rero. Ibiryo? Yego nyine. Ubu se uheruka kubona ncanye muziko? Ese ngibyo ngibyo ndabizi. Iswa nta amafaranga aheruka kunsigira yo guhaha ubu nanjye naguze inzara mfite. Gasatsi umuhungu wanjye. Mana yanjye. Inzoga iraryoha mana. Ningera mu rugo ngasanga Gasatsi atarahirira inka ma arahita ajya kwahira nijoro ntitaye n'igihe magereye. Inzoga ziragwira ariko iraryoha mara iyi nzoga ntabwo nzayihemukira ninyihemukira mana keretse Burarirwa niba yaretse kuzisohora. Gazeti muhungu wanjye ntunyumvira nyumvira uburyo basigaye bansuzugura bakomeza bansuzugura. Gasatsi hana yanjye ko si ukubyara kabisa ariko ningerayo arambwira nako nimubona. Papa. Bite muhungu wanjye. Genze bite kuguye. Wabyihoreye. Wabyihoreye mama mwana. Byihoreye. Uyu mugabo se ko mbona yasinze avuye he? Ese yaravuye he ko nyine yanyweye agacu. Niko wa mugabo uvuye? Unyumvira agasuzuguro k'abagore b'iki gihe. Ngo mvuye hano kubona mvuye, sago ndi hano kubona mvuye. Urabona ukuntu wabaye? Ni yose. Usibye no kwinyaho winyayo. Ndebe neza. Umugore urasuzugura. Ahubwo ukabona amafaranga yo kujya kunywera ukabura yo gusiga mu rugo ngo bahashe. Ese ko ntagira umuryango ngo ntagira umuryango ese nakwinjirira. Njye mbere niyinjire. Winjira se winjira urajya mu nzu ujya gukarama. Hari icyo wasizemo? Wavuye imbere wa mugore ahangaha naho baseture kumwe. Hari icyo wasizemo? Ye nari kumwe nawe. Urinjira wasizemo iki? Wasizemo iki? Ni amafaranga yo guhaha wasize, reba ukuntu wasinze waboze. Ariko mama aha urashaka ururagwera ndaga. Umuntu asigaye bakira izuba akayimukubitiramo. Yaza ngo yisomeye. Ndashaka nze mvurane. Reba ukuntu uri kugwa umuntu muzima w'umugabo. Mbonane nawe. Gasa. Papa. Uyu nyokuru burya ari kunsuzugura. Kanze mukubitire imbere yawe ubundi. Mva imbere. Oya papa. Mva imbere. Ntabwo wumva imbere. Ugiye kumfatanya na mama wawe. Na mama wawe. Kandi papa, njye ntabwo nari ndashonje. Washonje? Ntabwo nsanzwe kumwe na mama wawe. Ese ntabwo wumvishe ibyo arimo kuvuga. Ntabwo ngo nyoko ngo yakugaburiye. Ngo ntabwo yakugaburiye. None se ubu ngubu urimo urareba nashonje. Ko nsanze muri bo mugambana ahubwo mbwira ibintu mwagambana. Amugaburiye se wansigira amafaranga. Tunda amasuka hano mw'iyi nzu ibintu nsigaye mbibura. Nsigaye njya kubishaka nkabibura. Ubundi ubu ngubu wabishyize he wowe? Ni wowe mbibaza. Ari nje nawe urirwa hano mu rugo ninde? Wowe n'umuhungu wawe ni weho mbibaza. None ko turi barutunda amasuka. Arateka. None undi waje mw'iyi nzu akabitwara ninde? Nari mfite amasafuriya 5 none ndabona hasigaye amasafuriya 2. Kandi mama kandi nje ndashonje. Ikosi nguyu se yigeze asiga amafaranga. Mva imbere nigire mu nzu yanjye. Urajya mu nzu gukoramo iki? Urajya mu nzu gukoramo iki? Noneho niba wanze umuhungu wanjye ngwino umuhe ibiryo arye none mama kumuryo rye yishaka ngendara. Zana amafaranga tujye guhaha meke mugaburire. Amasafuriya yerukamo ibiryo. Ni muyarye. Ngo tuyarye. Ano masafuriya usigaye uteka ukabirya ugahita woza. Ugahita woza. Ayiwe data we. Noza. Wansigiye amafaranga se? Kandi papa kandi ngenda shora. Ari mu nzu harimo akawunga. Injira mu nzu kanyere. Wakagiye ugashaka ibyo zirisha ngeso. Ndakubaye akawunga ntabwo nakaguhaye. Akawunga ntabwo kashize. Ntabwo kashize ejo bundi wajyaga. Ungaburiye kange ko ngaka karashize. Ahubwo nzana ibiryo nanirira. Kubyumva rwose. Nakubwiye ngo jyayo masafuriya. Jyayo masafuriya. Mama wangu yakwimye ibiryo. Nyine kandi ngiye ndashonje. N'ubundi namuzanye bambwira yuko ngari inyema n'iwabo ngo umuntu arinjira ngo agahita agafata ibiryo akabishyira munsi y'amaguru. Kuki wahanguye? Kuki wabimenye? Kuki wahanguye? Kuki wahanguye? Ngwino njye kukugurira ivoka n'ikigage, urumva n'ikigage. Uze wiryamire n'umama nawe burare. Neze papa ungiye mama araza kubura. Ubwo ngumugiriye impuhwe. Umugiriye impuhwe. Musigarane no njye kwisomera kandi. Oya papa nanjye ndaje. Iyo nza kubimenya. Iyo nza kubimenya simba naraje uriya mugabo umeze kuriya mana yanjye. Njye nihangana ariko nta kibazo. Nibagende bajye kunywa. Nanjye ndarara n'ibinya mu buriri.